muzamuka n'urugombari. Mana gutera inkonji kubanza mwiri shyamba ntacyo tuje kumara. Asinkonji kibarase amazi mayiga nyine barase amazi mayiga. Uhiga ahubwo twaka ibyatuzanye mu mwiri shyamba. Mwana nabasize. Genda gabanya utuye wasize heza. Ubwo pete uri kwiyemera urabona wadusiga. Ako nanga ko mutumva umuntu azajya basiga mu mwiturupe. Niyo siyo kwiyemera uturushiki. Aski ibyo tubivemo ahubwo ko mbabwira ikintu cy'ingenzi mwana. Ngatubwira tuguteze amatwi. Ako nawe umusenzi ikintu cy'ingenzi yatubwira ni igiki? Mwana mfite ikintu cy'ingenzi cyadukura imihanda. Ariko wasanga ugifite ngo tubwire nta kibazo. Wasanga iyi nzanga yacu igiye kudukura mu mihanda ngatubwira. Mane nanabivamo noneho nimba mukomeje kunyitira. Uya mwana wigene ngo tubwire se. Ntabwo twakwizeye se kandi ngatubwire se. Noneho murabyemeye sinzi mbabwire. Nari kapitani we tubwire. Kapubwire mani inyashyamba ririmo bo. Niba niye neza mwana. Tubwire mani zose zifashe gute nibi. Tubura mani nubuki bwa dance. Ubuki mani. Mani nubuki uvuze naho numvishe wowe tubwire. Ahubwo twagiye. Mana gutera inkonji kubanza mwiri shyamba ntacyo tuje kumara. Asinkonji kibarase amazi mayiga nyine barase amazi mayiga. Uhiga ahubwo twaka ibyatuzanye mu mwiri shyamba. Ahubwo ndabona mujya kungugira umusozi muzamuka n'urugombari. Nakuniga wawe. Ni nibyo kutwereka. Kasi nibyo kutwereka. Garaba takigoye. Yehobo numiwe. Aha niho nari mbuze. Mani bugisha cyane cyane ndagitamo hano. Turabo turagita muri iri shyamba ubundi uru rugoryi. Oyi. Yibutse ni handi hariya hirya. Wagiye muri kudutinza ndakufa. Uragira ngo tubeshye wowe tujyana. Iyo tujyanye ushaka kutubeshya. Mara mugende gake umvisha urundi. Tugende reka ijya ngo. Simani, kuma twagaze mwira mama. Sketch dogarekije wowe kucyagaze mama. Ko sha muri kungira injizo. Ubu ntabwo mubonye ikintu kiduturutse imbere. Tukibonye duhagaze. Akiri wanyu wowe, nakiri wanyu. Sha nanjye ndakibonye. Narese tukarivamo hakiri kare.
ako ndaguteye inkonji wari tugende kujya watuzaniye. nari nabwo Rebera kandi nese undi bawucukuye. Bana nyagasani wawe cyane ngiye kugitamo hano. Byanda gukaba mwana. Ndabyo ndebe. Tabara iki kimara kituzanye hano ngaho.